Tugwa ikaze ubana natwe iminsi yose umunsi kuwundi mwanya kuwundi mu kwizera Yesu TV ingendi Clement Bagemahe turagukunda cyane kandi turakubaha tubazira kugenda tubona commentaire zanyu mu buryo mwe kubundi zikadushimisha cyane kuko ziratwubaka kandi ziduha uburyo bwiza bwo gukomeza kugenda tunoza ibyo dukora ku bwanyu ndetse no ku bwacu kandi no kubwa umurimo w'Imana no kubwa umurimo ureba societe muri rusange tuba tugenda tubagezaho mu rwego rw'itangazamakuru ariko nanone rya Gikristo. Uyu mwanya mwiza mu kwizera Yesu TV twakiriye umutumirwa udasanzwe n'umumama ni gender balance twageze muri gender. Uyu munsi twakiriye umugore ni umugore rwose niyo mvugo y'ikinyarwanda n'abavuze ngo mudamu no gutira nyine madame umudamu abarije mu gifaransa ariko twamwakiriye uyu munsi tatiyogana nawe hari ibibazo byinshi bigenda bigaragara bikagenda bivugwaho bamwe ati rwose ariko hari ikibazo cyagiye gikonegarukaho kijyanye n'umugore mwivugabutumwa umugore mwivugabutumwa cyangwa se umugore mu mirimo itandukanye aho byagendaga bigaragara ko hari aho abagore bagiye bagenda bahezwa mu buryo umwe ku bundi twamutumye kugira ngo tuganire nawe ku bijyanye n'iki n'uruhare n'umusaruro w'umugore mwivugabutumwa ryamamaza Yesu Kristo mu madini n'amatorero uruhare n'umusaruro nubwo n'uruhare rw'umugore n'umusaruro w'umugore mwivuga butumwa ryamamaza Yesu Kristo mu madini n'amatorero turakwakire cyane muri mu kwizera Yesu TV nakwibwiye ko ndiye ndi Clement Bagemahe turakwakire cyane muraho neza yego murakoze cyane kunyakira ndishimye mwatangira mwibwira abadukurikiye muri aka kanya bakakumenya none none uvuga ngo ni ukwivuga amazina wowe wese sindeba muratubwira n'imyaka yanyu mbese ni ukwivuga mwebwe mwese nzi ko mwize n'ibintu bimwe na bimwe mbese mu kutwibwira muri murabifemoze tuguhaye mwanya wo kwibwira abadukurikiye muri aka kanya murakoze cyane nitwa Mukantwari Marie Solange ndi umubyeyi nakijijwe 1998 intego Imana yampamagaye nibwo nakiriye agakiza ndashima Imana ko yakomeje kubana nanjye n'ubu ngubu nkaba nkiri mu buntu bw'Imana nize teoloji n'ishuri rya Bibiliya imyaka ine niga n'ishuri ry'ubuyobozi yindi myaka ine mu Ruhengeri nagikunze kuba mu mahugurwa y'abari n'abategarugori nuko n'ibindi bitandukanye ndi umuvugabutumwa Imana ikomeje kubana nanjye ndishimye kuba munyakiriye kuri televiziyo yanyu kwizera Yesu TV yego Imana ibahe umugisha urakoze cyane wize na bonne gouvernance umwana umwe n'abuzukuru babiri ndashima Imana ko umwuzukuru umwe wiga yatsinze hanyuma shimye Imana ko Imana ikomeje kunyubakira urugo rw'umwana nta kibazo n'umuryango wanjye ni muzima Imana ishimwe umwana wa umwe ni umumama n'umugabo ni umukobwa yitwa Kayitesi Joseline urakoze cyane gukora ni umubyeyi hanyuma tukiri aho ngaho twakwakiriye kandi twifuje ko utubwira kuri wowe ni urumva igihe wizereye igihe watejwe umuvuga tumwa kuva kera ngiye nsanzwe nkuze wowe ni ubwa mbere umbonye oya nsanzwe uzi hehe nkuzi nkuzi uririmba muri korali Beteli muri ADPR nkuzi uri gitifu w'akagari kacu ka Mbuga ngari tuziranye henshi hatandukanye ndi profesa ibyo ntabyo uzi ntabwo abimenye shano basinzi kuki utaje ngo nkwigishe histoire na geography koko na biology urakoze cyane turakwishimiye cyane rero mu kwizera Yesu TV uruhare n'umusaruro w'umugore aha mwivuga butumwa rishingiye kuri aya madini mwivuga butumwa ryamamaza Yesu Kristo madini n'amatorero urubona gute urwo ruhare n'uwo musaruro w'umugore mu madini n'amatorero ya Gikristo murakoze cyane
kuba umugore yarahawe agaciro icyo ni cya mbere numva nshimi imana mbere na mbere umugore ntabwo yarafite ijambo yari yarahejejwe inyuma ariko kuba imana yaragiye ihamagara abagabo n'abagore ikabahamagara ibyo ni ishimwe ku mana nanjye ntarahamagarwa n'imana sinari nzi ko umugore yabasha kuvuga sinari nzi ko yagera aho abandi bari numvaga ari umuntu ugomba guhora inyuma ahora mu gikoni atetse ahora mu bana gusa ariko imana impamagaye irambwira ati nawe nguhaye ijambo kubera ko abagore turi abantu b'ababyeyi abantu twagombye guca bugufi tukabintangarugero noneho akarusho kuba uri umugore ukaba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza uri umugore ufite ingeso nziza n'imico myiza wifuzwa n'abantu bose uruhare rw'umugore rero nuko agomba kuba intangarugero rw'abandi bagore bakiri hanze bataragera mu nzu y'Imana njyewe navugaho gatoya ku buhamya bwanjye njyewe nahoraga njunditse itabi nkahora mu kabari nkagira agasuzuguro ariko Imana impamagaye impindura icyaremwe gishya nuvuga ngo yampaye agaciro kandi ako gaciro yampaye numva ntakihererana numva naba intangarugero numva naba umugenama w'abandi numva nabo ngira akamaro mu itorero no ku gihugu no ku muryango wanjye ubwo rero numva twaragize agaciro kandi numva Imana yaradutoranije kugira ngo natwe twamamaze inkuru y'ubutumwa bwiza murakoze urakoze cyane mama Kayitesi uvuze ko mwiza theologie ndetse mwiga na leadership urumva ko ufite na experience ndetse urumuvuga butumwa nubwo tutakubajije itorero usengeramo itorero ntaryo mwatu bari kumara tubwira ntacyo bishingiye kuri experience nkuzi wo nk'umuntu unafite n'inshingano muri iryo torero mu byukuri kuba warize theology kwiga na leadership ubona hari cyo byakumariye wowe ubwawe mbere ko twinjira ku mugore nyirizina muri rusange murakoze kuba narize theology numva byaramfashije icya mbere byamfashije ntabwo inyigisho z'ubuyobe zamfata ikindi cya kabiri zamfashije narasobanukiwe menya neza yuko Imana iba hose menya yuko Imana yemera abantu bose menya ko Imana itarobanura abantu ku butoni kandi menya yuko iyo umuntu amaze kwizera umwami Yesu umwami n'umukiza Imana ibana nawe igendera muri we kandi Imana ikamuyobora kandi iyo umuntu ayemereye imuyobora mu byiza byose ntabwo yagenda ngo ayifatanye n'abakora nabi ntabwo yagenda ngo ayobe ngo yifatanye n'abagore bagenda mu byo bishakiye ibyo narabimenye neza Murakoze cyane hanyuma ati umugore kuri ubu usanga yenda mu gihugu cyacu ubona umugore agenda ahabwa agaciro cyangwa se agashyirwa no mu myanya itandukanye kubera ko ntibyagaragaye ko umugore afite n'ubushobozi kuri wowe ubona umugore kugira ubushobozi bihereye mu kuba dufite imiyoborere myiza mu Rwanda cyangwa muri Bibiliya hari aho bagaragara bya ni gute ubona bamwe baravuga ngo abagore bari barahejwe inyuma ntibahabwa imyanya nyine nkuko rwose bahejejwe ngo bavugaga mu bikoni no kugira gute kuri wowe ubibona gute ubihuje na Bibiliya kera bari bameze bate kuri ubu ngubu ubibona gute umugore mu iterambere ryivuga butumwa mu madini amatorero ya Gikristo murakoze umugore ni w'ingirakamaro Imana yamuhaye agaciro igihe yatangiye imunyurizamwo umwami Yesu Kristo akavuka aciye mu mugore irangije irongera imuha agaciro yerekana ko yemewe kandi ko ari uw'ingenzi igihe Yesu yazutse akaba ari abagore babimenya mbere muri Matayo ibice 28 umurongo wa 5 handitse ngo nuko marayika abwira abagore ngo ntimutinye mwebweho kuko mushaka Yesu Kristo wazutse Imana yashyizemo ubudahangarwa abagore kandi yabashyizemo ubushobozi nshimira leta yacu y'ubumwe kubera ko ubwo bushobozi yaje kubuhishurirwa ikamenya yuko abagore nabo bafite ububasha n'ubushobozi hari inkuru iri muri Samweli wa mbere ibice 25 duhereye ku murongo wa 3 tuhabona umugore witwaga Abigayili yari afite umugabo we mbese reka dusome mu izina rya Yesu tubanze dusenge mana mu izina rya Yesu Kristo Mana ishobora byose mana nyamana tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe zitarondoreka tugushimiye ko ari watubyukije neza ukatuzana hano turagushimye kuko tudashobora kuvuga atari wowe tuvugishije uhabwa icyubahiro kuko uri Imana yacu bwite
ukomeze utangirane natwe kandi uze gusozanya natwe gahunda yacu yose ibyo tuvuga byose abari wowe ubiyobora kandi ubitegeke natwe duciye bugufi abari wowe ugaragara mu izina rya Yesu Kristo amen. Samweli wa mbere ibice 25 duhereye ku murongo wa gatatu handitse ngo nuko uwo mugabo yitwaga Nabali n'umugore we yitwaga Abigayili. Uwo mugore yari umunyabwenge kandi w'uburanga, ariko umugabo we yari umunyamwaga w'inkozi y'ibibi, yari uwo mu muryango wa Kalebu. Imana itugirire neza. Uyu mugore nshaka kuvuga ho Abigayili yari afite ubwenge kandi yari afite n'uburanga. Ibyo bintu byari byuzuzanye, kandi mwibuke ko kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Uyu mugabo we Nabali yari ari umuntu w'umunyamwaga, yashatse kugirira nabi Dawidi n'abagaragu be, kandi Dawidi we yari yaramugiriye neza. Ariko umujakazi witwa Abigayili, kuko yari afite ubwenge, aravuga ati iyi nabi y'umugabo wanjye, reka nirukanke cyane ngende nyipfukirane mu maso y'umwami n'abagaragu be, kugira ngo tutarimburuka n'umuryango n'abagaragu n'inshuti zacu n'abavandimwe bitewe n'umugabo wanjye. Arangije aragenda, muzayisome yose. Igihe Dawidi yari yagambiriye aravuga ati ngewe ndamaraho Nabali n'umuryango we n'abagaragu we simusigira n'umuhungu n'umwe. Umugore arirukanka arabatangira aravuga ati nyagasani nyaguhora ku ngoma, wikwirirwa wihorera hariho guhora kw'Imana, ntugira amaboko yawe ukoresha kuri uyu mugabo, kuko ni ikigoryi kandi n'izina rye niko risobanuye. Kubera ubwenge bw'umugore, kubera guca bugufi k'umugore, kubera ingeso nziza z'umugore, byatumye umuryango urokoka kandi bituma n'umuryango ukira umujinya wari utewe n'umugabo wari wakoze ibibi. Numva rero uyu mugore yaratanze urugero rwiza, kandi Imana itanga ubwenge ikabushyira mu mugore kugira ngo azakize umuryango, akize abavandimwe. Umugore ni igisubizo cy'umuryango. Bakoze cyane. Atanze rero amasomo, mwabyumvise ko yatangiye no kuvuga ubutumwa, n'umuvuga butumye mama Kayitesi. Watubwiye ko umukobwa witwa Kayitesi. Mama Kayitesi, urakoze cyane. Mu by'ukuri utanze n'ingero zikomeye. Hari abagore se kuki afata kuri ubu ngubu ubona abagore bameze gute ukurikije n'igihe cya kera? Kera abagore nta bagore b'intwari babayeho, ko ubona abagore nyuma abagore ntago bagaragara. Abagore ubu ngubu ubona gute bahagaze gute? Abagore mu ivugabutumwa mu madini n'amatorero bahagaze gute mu musaruro wabo n'umumaro wabo, ukurikije abagore bakira mu isezerano rya kera? Niba na kera bari bahari, nabwo uratubwira, biduhe mu ncamake nabyo. Murakoze. Uhereye kera hariho abagore b'abanyabwenge n'abagore b'abapfapfa, kandi n'ubu ngubu niko bikimeze. Njya nibuka muri Esteri igice kimwe, umurongo uduhereye ku murongo wa mbere, hariho umwami Ahasuwerusi afite umugore witwa Vashiti. Igihe umwami yanezerewe cyane akajya mu nkera agahamagara n'abantu bakanezerwa bakishima, yaravuze ati burya afite n'umugore ufite uburanga, mureke muzane mu murebe. Umugore kubera agasuzuguro ntago yemeye kugaragara imbere y'umwami. Ubwenge bwe buke cyangwa ubupfapfa niko na Bibiliya ivuga, bwatumye atagaragara imbere y'umwami ngo amuheshe agaciro nk'uko yaramuratiye bagenzi be. Yahise avanwa ku bwamikazi, abantu bose aravuga bati iki kintu akoze kiramutse cyamamaye mu bandi bagore bose, cyaba kibaye urugero rubi kandi natwe bajya badusuzugura. Ahubwo mushakire umwami umugore w'ingeso nziza, umugore uciye bugufi, umugore uzajya yubaha umwami kandi akubaha n'abandi bose. Bamushakire Esteri. Esteri abari w'umwamikazi kandi mu kigwi cya Vashiti ava ku ntebe y'ubwamikazi yicaraho Esteri, bitewe n'uko yagize ubwenge buke. Rero abagore b'iki gihe nkatwe twamaze kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, twagombye kubitabaza rimurikira abandi. Umugore wamenye Imana aca bugufi akuba, kandi uko wubaha umugabo wawe mu rugo ni rwo rugero rugaragaza ko nabo hanze ushobora kububaha.
bajya bacu umugani mu Kinyarwanda ngo ujya gutera uburezi arabwibanze. Ni ukuvuga ngo abagore muri iki gihe twahawe agaciro, twahawe ijambo, turi mu nzego z'itorero cyangwa se z'ubuyobozi bwa leta, ariko tugomba kubaha ako gaciro twahawe. Hanyuma twamara kukubaha tukarangwa n'ingeso nziza, tukarangwa no guca bugufi, tukarangwa no kubaha. Hari ikintu ubu ngubu gihari cy'uburinganire. Abantu bacyumvishije uburyo butandukanye, abantu bacyumvishije uburyo budasanzwe. Iyo umuntu afite kamere yumva ibintu nabi, ariko iyo umuntu afite umwuka wera yumva ibintu neza. Niyo mpamvu uburinganire, niba Imana yararemye umugabo yamara kumurema umugore akava mu rubavu rw'umugabo, nuvuga ngo umugore agaragara nk'igihimba, nta na rimwe azaba umutwe n'umugabo ngo abe umutwe. Ngiyo rero ukuntu mbyumva, numva niba Bibiliya ivuga ngo umugore aganduke muri Petero wa mbere ibice bitatu duhereye ku murongo wa mbere ngo nuko bagore mugandukira abagabo banyu, nuvuga ngo tugomba kubaha abagabo tukabashyigikira. Ntabwo twabashyigikira mu bibi nk'uko wa mugore abigayiri navuze atabikoze, ariko twagombye kububaha tukabaha agaciro, tukabashyigikira mu byiza byose, tukabafata amaboko, kubera ko ijambo ry'Imana ravuga ngo umugore ni umufasha. Umugore ni umufasha fasha, ntago umugore ari umuntu ujya hejuru y'umugabo, umugore ntago ari umuntu ugenda ngo afate umwanzuro, ashobora kuwufata. Nibyo, ariko turi inyunganizi z'abagabo bacu. Niyo mpamvu mu gaciro twahawe tugomba kubireba neza, tukajya dusobanuza n'Imana, tukagisha Imana inama kugira ngo ejo tudatandukira. Njya nterwa agahinda no kubona umugore w'umukristo ari kwahukana n'utaramenye Imana kahukana. Kandi Bibiliya iyo tuyisomye tukareba muri Matayo ibice 19 duhereye ku murongo wa 5 tukageza no ku wa 8, Bibiliya iravuga ngo nuko rero icyo natandukanyije hamwe, icyo nahurije hamwe nta muntu wagitandukanya, ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata. Rero njyewe numva niba ijambo ry'Imana rivuga mu Bakorinto ba mbere ibice 13 umurongo wa 4 ngo urukundo rwihanganira byose, rubabarira byose, twagombye kuba abantu bagira imbabazi, abagore bihangana, abagore babandi, mbese imbabazi nk'uko twazishyizwemo n'Imana, tukazigirira abantu bose tutarobanuye, kandi duhereye mu mago yacu no mu miryango yacu, duhereye ku gihugu tukagera no mu itorero. Murakoze cyane. Atubwiye byinshi bijyanye n'umugore w'iki gihe, uko agomba kwitwara, atanze n'ingero muri Bibiliya n'ibibazo agenda abona ku mugore, hanyuma n'uburyo abagore bamwe bagiye bumva nabi icyitwa uburinganire. Ariko ndagaruka ku byo twashatse gukomeza kugenda tugarukaho, uruhare rwe n'umusaruro we mu ivugabutumwa mu madini n'amatorero ya Gikristo rurimo cyangwa ntabwo rurimo? Uruhare rwe. Murakoze. Uruhare rw'umugore rurimo. Rurimo rwo kugira ngo abantu basobanukirwe ukuri, abantu basobanukirwe ko hari Imana ishobora byose. Kandi uruhare rw'umugore kuba nawe yaragize ijambo, nabyo ni ibintu by'ingenzi. Mbere abantu bari bazi ko abagabo aribo bavuga bonyine, nibo b'imbere, nibo bafite ubwenge, ariko twakunze kubona ko n'abagore, ko abagabo aribo bashoboye ariko n'abagore barashoboye. Abagore barashoboye, bashobora gufata imyanzuro, bashobora gufata ibi, bashobora gutanga ibitekerezo, bashobora mbese abagore nabingenzi cyane mu itorero, nibo bigisha abakobwa bakiri bato bakabareberaho. Ariko abagore ni byiciro bibiri. Umugore udafite ubwenge ntago yatanga ubwenge adafite. Umugore utarizeye Yesu nk'umwami n'umukiza ntago yabwira abantu ngo bihangane adafite kwihangana. Ntabwo yabwira abantu ngo nibubahe nawe ntakubaha afite. Bibiliya iravuga ngo umuntu atanga ibyo atunze. Ni ukuvuga ngo abagore bafite akamaro ndetse bafite uruhare runini, ariko bagomba kuba itabaza kugira ngo bakomeze bagire umwete mu byo bakora kandi byiza, kugira ngo urubyiruko ruri kubyiruka rubarebereho rubigireho. Hari ikibazo mwambajije ngo mbese
umugore ashobora kugenda akavuga yuko yananiwe akavuga ati ngiye kwihangana simbishoboye ngiye sinshaka ko umugabo anyobora ngiye sinshaka ko ari umuntu ufata icyemezo hejuru yanjye noneho ibyo ngibye yabivuze abari gutuma abandi badindira abari kuvuga ati uyu muntu se ko narinzi ko ngiye nzaca bugufi wakabari hejuru ubwo ngiye nahera hehe ntago bikwiriye yuko umugore ajya hejuru ngo ajye hejuru cyane oya agomba kuba w'imbabazi aciye bugufi atuje kandi burya bajya bavuga ngo umugore ni mutima w'urugo dushobora kuba umutima w'urugo tukaba umutima w'igihugu tukashobora kuba n'umutima w'umuryango n'umutima w'itorero n'isi muri rusange tugomba kuba abantu b'intangarugero kugira ngo n'abaturebeho bose bige kugenda nkuko natwe twagenda bagera ikirenge mu cyacu murakoze urakoze cyane umugore mwivuga butumwa ubona ahura n'izihimbugamizi imbugamizi z'umugore mwivuga butumwa ngewe imbugamizi mbona njya mbona ntabwo bari bavuga ubutumwa kandi buzura umwuka wera ariko sinari nabona baba nk'abashumba ntabwo nari nabona babemera ko umugore yaba umushumba kandi umugore nawe arashoboye kandi afite umwuka wera kandi afite ubushobozi numva ariyo mbogamizi hari ibintu barya babahe baduhezamo kandi ahantu hose twagombye kuhagera murakoze ni madini yose cyangwa namwe wumva ni amadini amwe namwe hari ababashije kubigeraho ariko ayandi madini ntabwo ari yabigeraho nta nubwo abyumva rwose iyo batabyumva se ubibona gute ukurikije bibiliya iyo batabyumva ukurikije bibiliya mbona yuko ari ugukandamiza kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo twemerane nututemerana ntabwo n'Imana nayo izatwemera mu Bagalatiya ibice bitatu umurongo wa 28 ngo kuko twese haranditse ngo kuko twese turi abagabo bo guhamya urupfu n'izuka rya Yesu ngo kandi ntihariho umugabo cyangwa umugore ntihariho umuyuda cyangwa umugiriki aba twese turi abagabo bo guhamya urupfu n'izuka bya Yesu numva rero nta hantu twagomba guhezwa mu ivuga butumwa murakoze urakoze cyane nta mugomba guhezwa mu ivuga butumwa mama Mukantwari Marie Solange arakoze cyane akaba ari mama Kayitesi mu byukuri uruhare rw'umugore ndetse n'umusaruro w'umugore mu ivuga butumwa reka nkubaze kuki ubona umugore abagore abakobwa biterwa n'iki ko ari bo bakunda kugaragara bajya kwihana bavuze ngo abaza kwihana abagore nibo baba benshi bavuga bajya gutura abagore n'abakobwa nibo baba benshi bavuga abantu bitabira ibitaramo n'ibiterane abagore nibo benshi abagabo ugasanga bafunze imitima bafunze isura bafunze umutwe bicaye hariya kuki bikunda abagore aribo ubona bakunda kugaragara biterwa n'iki Mumbabarire hari ijambo numvise ariko ntago nzi niba ari ryo ngo abagore nibo bayoba mbere kandi bakanayoboka vuba yego abagore ni abantu mbese bakunda kwitabira ibintu byose niyo abantu baje b'abanyabinyoma abahanuzi b'abanyabinyoma bakaduka usanga abagore ari twebwe twagiye guhanurirwa twagiye muri ibyo byose rero umugore ni urwabya rworoshye umugore ni umuntu mbese ugira impuhwe ugira n'imbabazi kandi w'umunyantege nkeya numva rero n'ubundi abagore nabo kwihanganirwa n'abantu nyine bajya muri ibyo bintu byose ariko niyo bigishijwe bagahugurwa abagore bemera vuba kandi bizera vuba none ukabona atari byo bituma bigaragaza ko ivuga butumwa ryateye imbere kubera mu bwinshi bw'abayoboke bo mu matoro n'amadini ya Gikristo usanga rwose abagore nk'uko bivuze bumva vuba bakira vuba bayoboka vuba bihana vuba batura vuba bakora ibikorwa byose vuba bajya mu biterane vuba mbese barumvira none ubwo bwaguke ubona bufite fondasiyo murakoze nta urebye ubona bifite umusaruro kubera ko uko bagenda bitabira bazana n'abana ko bagenda bitabira umugore ashobora kwitwara neza akazana n'umugabo umugabo utizera ashobora kwizera kubera umugore
Jambo ry'Imana riravuga muri Petero wa mbere ibice bitatu duke iyo ukomeje gusoma usanga ngo kandi umugabo nubwo atakwizera ngo ubonera afite umwete mu bintu ariko nabo n'ingeso nziza z'umugore ashobora kubitekereza akavuga ati wa mugore buryo ibyarimwo koko nokuri abagabo bashobora kureshywa n'ingeso nziza z'abagore nabo bakinjira mu itorero cyangwa se bakinjira no mu yindi mirimo itandukanye kandi myiza bitewe n'imyifatire y'umugore yamugaragarije ubwo rero byagira umusaruro ku muryango byagira umusaruro kwitabira ku mugore byagira umusaruro kuri byinshi kandi benshi bakoze cyane utwari ku ruhare rw'umugore ndetse n'umusaruro w'umugore mwivuga butumwa mu madini mu matoro n'amadini ya Gikristo mama Kayitesi atubwiye byinshi ukuntu abagore bagaragara n'abakobwa urumva ko aho ngaho ubwa guke n'uwo musaruro n'urwo ruhare rwabo mu iterambere mwivuga ryivuga butumwa ndetse n'ubwa kw'amadini n'amatorero atubwiye aho bihera nuko bateye sinzi niba ibyiza byabyo ibyiza by'umugore by'umugore ahantu yahawe ijambo nibi ibyiza by'umugore uri ahantu yahawe ijambo mu idini cyangwa itorero haba mu iterambere cyo ni kimwe gute impamvu haba mu iterambere agira umwete umugore agira umwete mu byo akora kandi agira n'ishyaka kandi yerekeje umutima ku kazi ke byari byo byose haba mu musaruro ndikumva byari byose ntago ntago ahantu umugore ayoboye usanga haragize umusaruro usanga ha imyumvire yarahindutse usanga abigande bidakunze kuhaba cyane kuko umugore agira ishyaka n'umwete n'abandi banakabubateramo abazi kuganiriza neza abamugana akamenya gukemura amakimbirane arabishobora ashobora guhuza abantu ashobora kubagira inama ashobora kubaka umuryango numva ari ibyo ngibyo kandi numva habaho impinduka y'umugore ahagaze mu kazi ke neza ubwo se yabimera gute kandi hari abavuga ko hari abagore bitinya hari abagore bitinya reka mvuge ku mugore w'umukristo umugore w'umukristo ubundi yagombye kuba yarashize amanga agomba gutinyuka nk'uko marayika yavuze ati mwa bagore mwe ntimutinye gutinyuka no gushira amanga burasa gushira isoni oya ntabwo ari gushira amanga ni ukuvugisha ukuri nk'uko kuri umutima wawe ntabwo gushira isoni bijyana n'agasuzuguro kandi akunga ko umugore w'umukristo ntabwo akwiriye kukagira nk'uko nabivuze rero iyo umugore afite ishyaka n'umwete muri we ariteramo abandi nk'uko nabivuze ngo icyo umuntu atunze nicyo atanga ni ukuvuga ngo umugore ufite ishyaka agagira umwete akumvira akubaha kandi agaca bugufi abandi bagenda bamubonaho urugero rwiza numva rero bigira umusaruro rwose mu nshingano z'umugore yazihagazemo neza urakoze cyane mu ruhare n'umusaruro w'umugore mwivuga butumwa mu matorero n'amadini ya Gikristo abitubwiyeho cyane Mukantwari evangeliste Mukantwari Marie Solange mama Kayitesi mu by'ukuri mama ikigaragara ni uko yenda watubwiye byinshi ariko mwa musengera hese n'umucamake wakijijwe ngo ibintu by'ubugoro n'ibintu by'imogi murakoze nsengera mu itorero International Pentecote Holiness Church aho niho nabatirijwe kandi kuva nabatizwa numva Imana yarangiriye neza Imana yampaye ubwenge Imana yanshyizemo ijambo ryayo kandi Imana yampaye no kugira abantu inama nziza murakoze Holiness niyenda ifite umuvugizi w'umupapa nzi ubugisenya ni Bishop ni Apotre ni Bishop Ruzagiriza n'umupapa mwiza ariko cyane dufite umushumba mwiza umushumba wubaha uca bugufi umushumba wigisha ijambo ry'Imana nk'uko riri urakoze cyane aho twagize ngo yenda abadukurikiye baze kumenya yo kwenda naho musengera ko bashobora kutubaza kuki atasesengeraho ibintu nk'ibyo
ugiye gutanga inama ugiye gutanga inama ko umugore wa none n'umukobwa wa none kubijyanye n'uruhare rwe yagira mu bivuga butumwa mu matorero n'amadini ya Gikristo kuko iyo babikoze neza n'ubundi bigaruka ari umusaruro mwiza ku gihugu nize namurabaha kuri babandi badafite imyitwarire myiza n'imigendekere myiza muri ibyo byose twagiye tuganiraho murakoze cyane ngiye guhera ku kintu cya divorce zijya zikorwa kenshi hari igihe zituruka ku mugabo cyangwa se zigaturuka ku mugore ariko imyitwarire y'umugore muri iki gihe cyangwa se no mu gihe kizaza yagombye kuba ari umugore wihangana umugore wubaha ijambo ry'Imana kandi akarihagararamo neza divorce ntabwo Imana yemera nta nubwo nitorero riyemera nta nubwo n'igihugu cyemera niyo mpamvu iyo abantu basezeranye baravuga bati tuzabana karamata kandi tuzatandukanywa n'urupfu natanze urugero rw'umugore witwa Bigayire ndamukunda cyane numvishije yaratanze urugero rwiza nubwo yari afite umugabo udakwiriye umugabo wituraga inaba bamugiriye neza umugabo w'umunyamwaga ariko ntabwo umugore yamusize ngo agende ahubwo batandukanyijwe n'urupfu icyo njyewe njya nkihagararaho cyane kuko Imana yaravuze ati kuko umugabo azasiga se na nyina akagenda akabana n'umugore w'akaramata kandi bakaba batakiri babiri ahubwo bari umwe ntabwo ntekereza ko umuntu umwe sinzi ko yakwishinguzaho ukuboko ngo akujugunye hariye yabasiga yatuzuye ntabwo yakwivanaho akaguru cyangwa yivaneho amaso cyangwa yivaneho n'ugutwi yabasiga yatuzuye ruvuga rero ngo nk'abagore bakora divorce bakagenda bakanayisaba baba basigaye batuzuye nta nubwo agaciro baba kigafite kuzuye njyewe niko mbyumva ngendeye ku ijambo ry'Imana umugore w'umukristo ntabwo akwiriye kusaba divorce agomba kwihangana ikindi Imana ni urukundo niba urukundo rw'Imana ruri muri twebwe rukaba rwaratugezemo ijambo ry'Imana rikatubwira ngo urukundo rwihanganira byose rubabarira byose ni ukuvuga ngo tugomba kwihangana tukihangana tukazarinda dupfa cyangwa se Yesu akagaruka akatwambika ikamba rikwiranye n'abihanganye iyo umugore yitwaye nabi aba yangije umwana yabyaye iyo yitwaye nabi ntihangane aba yangirije urubyiruko rumureberaho aravuga ati ubwo uriya yananiwe kandi ariwe twari twizeye ubwo natwe nta butsinzi dufite umugore mu mico ye yose agomba kugaragaza ubutsinzi akabugaragaza mu rugo akabugaragaza mu muryango yashatsemo n'uwo yavutsemo kandi akagaragaza ubutsinzi no ku gihugu no mu itorero uko nguko niko umugore yagombye kumera akihangana akagira imico myiza n'ingeso nziza kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro kandi n'umugore aba ambasaderi w'Imana Imana ishimwe. Urakoze cyane Evangeliste Mukantwari Marie Solange Mama Kayitesi turagushimiye cyane kuri uru ruhare n'umusaruro w'umugore mu ivugabutumwa mu matorero n'amadini ya Gikristo tugushimiye ikiganiro cyiza uduhaye mu Kwizera Yesu TV. Turagushimiye. Murakoze cyane. Wakiriye gute kuba twagutumiye ukaza hano? Yakiriye neza ndishimye kuba mwampaye agaciro kera ntago nari nzi ko nanjye navugira imbere y'abantu noneho kuba mvugiye no kuri televiziyo ndumva ari ibintu bindenze murakoze cyane ntago nari naravukiye mu muryango uzwi nanjye numvaga uko abantu bagiye babaho ntibamenyekane nanjye ko ariko nzamera ariko ubu ngubu mbihaye agaciro ndishimye nshimye n'Imana nshimiye Krema ndagushimiye cyane kuba umpujije ni televiziyo kuba mumpaye ijambo nshimiye Bishop nawe twavuganye akavuga ati nawe yishimiye kunyakira Dokteri nawe rwose ndamushimiye nshimiye cyane mbese ndishimye kandi nimwongera kuntumira nzaza Imana ibahe umugisha arakoze cyane Imana iguhe umugisha turamwishimiye cyane natwe kuba yakiriye ubutumire bwacu atanashimira Bishop Docteur nyiri iyi televiziyo nawe koko nibyo afite umurongo wo kugira ngo abantu bamamarize ubutumwa bwiza ndetse benshi bakire byinshi binyiciye muri uyu muyoboro wa Kwizera Yesu TV haba na radio ya Kwizera
Kwizera Yesu Radio nayo ibaho ariko noneho utugushimye nayo kwa wakiri ubutumire bwacu reka naje mbashimire Clement Bagemahe kuba mwabanye natwe uyu munsi twakiriye umumama mwabonye umudamu ushize amanga ati gushira amanga bitandukanye no gushira isoni nange mba namushaka abazo ka abanyamakuru ko gushira mu nyine ntago nakwiburira kanje none yabihakanya ati biratandukanye hagataho rero mukomeze mubane natwe tubashimire cyane atwemere ko azagaruka tuzongera tumugarure anatubwire ku bindi bitandukanye muzamubona agenda atubwira byinshi turamushimiye kandi nange ndabashimiye mukomeze mukande subscribe ndetse ikiganiro gisharinge ugihe bagenzi bawe kugira ngo nabo bumve byinshi avuze byinshi ku ruhare rw'umugore ndetse n'umusaruro w'umugore mu ivuga butumwa no kuri bitabira cyane kujya kwihana gutura ni byinshi twavuzeho tumushimire cyane namwe tubashimire ko mukomeje kuba natwe nakagaruka naho ubutaha bye bye.